nanone mbahaye ikaze kuri OG TV Show YouTube channel, the home of showbiz news trending stories. This is the top trend stories show. Nikiganiro ubona kuri OG TV Show YouTube channel usangamo amakuru y'ibyamamare ndetse na top trending stories atambutse kuri social media zitandukanye. Harya niki banweramo amata Brianne? Igicundi. No. Igicunda. Amata yabanywe bayanywera mu icunda. Mu gihe abandi barimo bataha stade cyangwa se bareba umupira, umusore wanyu rwogera rwose agatelefone niyamenyaho kanyuze, urabona ko ibintu byanamucanze. Mbega umunsi mubi. God have mercy. Undi nawe akibibona aravuga ati nanjye sinatangwa umunsi wo kwibohora rwose. Atwara agatelefone ka karasharamye gato yake aravuga ati ikiganiro nanjye ngomba kukivloginga, hajya ngo nokugishyira kuri YouTube. Etala sikotala meloseka nome etala wiyoso mwekuriye ibyanje byose mwisina dole kiza. Umusore wabonye umugore akajya gusenga ndetse akajya no gusezerana imbere y'amategeko ndetse n'imbere y'Imana, kubyihanganira byaramunaniye, aratangira yuzura n'umwuka rwose. Baramubwira bati urasubiramo. Ano. Alo. Ndakwiye noneho nsange woze kuko amazi nawe yishe. Eh, none se Jacques wo muri Titanic yishwe n'isosi. Umusore wanyu George nawe aravuga ati ntago ibintu byo kuvloginga nabigumamo ngenyine, reka nigire ku betting. Ariko ndabona marira yamubanye menshi, nimbi pari yari. Gusa ndabona ibiryo ari kubitamo amarira. Nyuma yaho gatoya afata umwanzuro aravuga ati nanjye reka nongere nisubire ku vloginga. Abaratangira avuga ati ngiye kwikorera ibiryo. So guys, ndashaka muze dutekana no makaroni mbereke. Ndashaka gukora ka vlog ako nyine, muze dutekana no makaroni. Vlog ibiki? Inkuru zatambutse rero ku mihanda ni nyinshi cyane kuri social media zitandukanye, hagiye hagaragaraho ibintu byinshi bitandukanye ndetse bitrending kuri social media zirimo Instagram, YouTube ndetse n'ibindi. Top trend show ni ikiganiro uzajya ubona kuri OG TV Show YouTube channel, kigaragaramo top trending stories zatambutse mu cyumweru cyose. Reka tugaruke rero ku Mavubi, ikipe y'igihugu y'Amavubi. Abantu benshi dukomeje kwibaza seko stade yuzuye tukaba tuyibonye, ikipe y'Amavubi ubundi wowe urabona bisaba iki kugira ngo ikipe y'Amavubi igere kure? Birasaba iki? Wowe ubona ikipe y'Amavubi ifite iki kibazo? Ba Rashford. Yes. Chelsea ifite abakinnyi. Wow! Ubwo se ni Yes, man ifite abakinnyi man. He? Ni gute? Yes. We nafata amafaranga agire gute? Agura abakinnyi. Bazi bakinnyi. Ubundi Amavubi. Yagaragaye avuga ati ngiye urambona rwose, ngiye guteza polisi kandi na make hajya ni musome na mwiyumvire ngo nayo ngo barasanga yayamenye mwoka byaramo. Polisi yagufunga ikagufunga naya make. Mama. Wagura kita nanjye wowe. Yo mukongo mani ndiye kwabo. Nuhure fit.
ibitambuka ku muhanda rero bitrendinga ni byinshi cyane amakuru abari menshi ndagusaba kugira ngo ubashe gukora subscribe kuri OG TV Show YouTube channel ubashe kubona top trending stories zatambutse mu cyumweru muri top trending show aho mugezweho nange praise kuri micro OG TV Show ibitero byose muzatega njyewe narengira bizi narayirabuye niba mutari nabimunabizi njyewe namaze kwishinganisha ngenda nacomoka nira nacomoka Shanda jambara ule kabisa nina nacho muka Ewan, haza sigari mmenye to muzari wona Muzari wona, muzari wona, muzari wona, muzari wona Chinu chikuwa showbiz ni tanuka nite nacho Umuhanzi uwari wewese Uri mchikuwa showbiz Uzongi la kumenyeri zina yago Azasha Azasha, kukumfita makuyani Na hamga wonga abjara nina wonga te ya madabu nga jizibute turabafite turabazi ariko twebwe twanze guhemuka ngo tubazane kuri ya TV show ariko none bari mukomeza tuzabazana tubazane ukuri kujya hagaragara ni televiziyo yanyu kandi mukunda cyane katugaruke rero ku musore wanyu Yago Pondat yagiye ashinjwa byinshi avugwa ko umuziki atawushoboye akomeza gukora imiziki abantu benshi bakomeza kuyihakana kuri ubu rero bafitiye ubutumwa nawe tega amatwi yiteje abantu Yago, konzi ko gahunda yo kubarabura nawe wayinjiyemo ubundi yuvuga ngo ba ni ikinyazina ndafutura ba ni bandi oya nge nagira ngo nge nshaka kumenya abo bantu ako wajuvuga amazina wajuvuga amazina oya nako bazi abo batinganye nako bazi base mungu si nako batinganye bemo guselebura ngo kuba cyane yavuyeho base mungu none se base mungu ubwo mungu bwo buhanzi ngo bemo guselebura ko cyane ngivuyeho nako ubuzi ubwo bwana nako ubuzi nako ubizi ko twagufashije ubwo bwana zo minja nako ubizi ko nani kintu zifite ubizi ko nani kintu zifite ariko zikaba zizi cyakoze zifite ikintu kimwe none njyewe wenda kuba komba muri nje kubera komba muri bintu nshobora kuba nsanuka urwumva ariko se wenda wowe wabibwiye nk'abanyarwanda batatwumva bibereye zabwe yeye na hehe ukababwira ati yago abantu bangendaho naba ngaba ariko abantu bangendaho naba ngaba wowe nako bazi ejo bundi we abo wavugaga bande Oya bara abantu ngiyewe navugaga n'umuntu wo mwitangaza wakoze wavugaga bande Nge mbakubwira abo navugaga se Bahati makacha Yako ziki Mbona mupingana Ongu wana wenge navuze nanu wanzi None se ari na audio yawe ari kihari uri murara buri umuntu bita punditi Ubwo we ntari muri ba muraburiki ngo namubwiye iki Oya wo mutaye makantu ngo sinzi ibintu ngo by'ubugoryi yakubazaga kugira ngo rero umuntu w'umugabo aje kwanze ibyo ubugoryi bura umuntu w'umunyamakuru uza kukubaza urumva ngo none se ngo ko mbona ngo cano yihindira izina ngo bimeze gute ngo uwo muntu ari umushinyaguzi bro ko mbona cano yihindira yiti yigiza mbaza ngo ntabwo yigiza mbaza ngo none se ngo byifashe gute ngo ko tubona bimeze gutya yarashe arambwira ngo ko mbona cyane wayihindura izina bimeze